Imana ikisanze ryamana nawe nukurarana ntabwo wenda reka ndi kuvuga kuryamana utabyumva ukundi. Ijoro ryiza. kubuza ahubwo baraye mu biki uri umusazi abamotari ni abahatari. Gisenyi nta mafaranga ufite. Ese Judy umuzi ibiki mwana? Se papa buryo. Mukibona. Wakoze nawe. Diaspora. Joseph. Akoresha. Ya muri y'umushito wanjye. Umushiranje wo mu diaspora nari kubwiye. Ko yase kuva ryari ufite umushiranje wo mu diaspora. Ahubwo se n'ubuti nawe ntarabikubwiye. Ma inkuru ishyushye gutya. Byagenda uri umwana mu bipe. Wari kuba warambwiye. Bana ibyo ngibyo by'ubwana bubaho ngaho ubwo nkubwire. Umva ni umujamamani mwiza uba mu mahanga ama amafaranga anyurereza amafaranga shasheri kiri umwana muri pe igihe gishize cyose utaramye kufumisha mu diaspora inkuru ishyushye gutyo ahubwo suko icyo utigeze umbwira mbere yabuze aka kanya nibwo umwanya wo kubibwira bana ibyaho ngaho ibyo by'ubwana bubise n'ibiki ahubwo mva mubwire nenshi akukugisha inama sha azaza afite flight ejo araza nko mu masaa 5 za nijoro sibarajyanye bashobora kujyana inama mu gitondo ahubwo ubase ntabwo nyine ndimo kubyumva afite anniversaire ejo ku cyumweru ikwibaza ikintu namukorera ubundi aba diaspora ni iki kibashimisha ku buryo nyine nakimukorera nyine akemera akavuga ati kabisa. Joseph, injira ntabwo wakinze. Yo, Isa wagwa. Big man. Big man, Why small man? Yo, brother man. Akira kaboro nkuzaniye mani kagapizza nanyuze aho bita la galette bro. Siburi kuza si? Yani nibwo ndikuza ahubwo se naguri kwibaza impamvu nje nta n'ibintu by'amabage ni. Ahubwo nibyo nagiye kubaza. Yani rero ukuntu byagenze twageze hari ukuntu iyo indege ivuye USA itahita iza straight mu Rwanda kuko ni urugendo rurerure cyane. Hari ukuntu tubanza gucaza Ethiopia gahagarara Addis Ababa mukashaka ukuntu mugenda niba ari restaurant mukarya niki. So rero ibikapo byakwamera aho haboro ku kibuga cy'indege muri Ethiopia. Ubu nageze inaha mfite izo stress n'iki z'ukuntu ibikapu byanjye byasigayeyo. Icyakora navugishije abantu bo kuri airport barimo barareba ukuntu barinzanira ku iposta nko mu cyumweru kimwe cyangwa se nko mu minsi ngahe hari igihe bizabyaje hasubira kejeri nkabifata nkagaruka hano kabisa. Ndakubona cyabumva fresh ni karibu kabisa.
cyakora cyumva mbwire nyumva ngo uraza suzi ko nari mfite gahunda yo kuzakongera ku kibuga cy'indege ntabwo tu nyine numvishe umbwiye ko ntari bituranza ntabwo tu niba mu diaspora utiyemera kabisa rero ko watuzana ibintu by'amagifti kabisa don't worry mani nayo nabizanye muri izo bag nabizanye muri izo bag ntabwo ntari bituntu wese waraye kuri umuntu wanjye it's okay man ubwo ndumva nshyuhiranye imana ndashyushye reka nshaka ukuntu dushe za hano se zirihe man ubwinjiramo hariya kuri dushe zirahari ariko ushaka I surrender kabisa this apartment wafashe it's really nice kabisa matara kukenera ahantu hatuje wabona uko zimeze ahiturije I can see it hari n'ututuboro tw'ama spotlight ndadukunda cyane hari ukuntu umuntu aba yicaye nka nimugoroba nka gutya uri kugenda tureba cyangwa se ntabwo hari umutemu mani na sigaye tuganira naye namuteguje nawe hari igihe uri buze kubona aje kabisa today naye namubwiye ko ndi buze I think ubwo ntabwo ari inshuti wese kwa diaspora happy man we ari kejel naje tutabonanye icyakora ninzamuka nawe tuzahuza duciringe n'iki ariko we ubundi man ubina Gisenyi bro ariko nyine nuko mufumbo nyine tu nari nanamuzaniye na iPhone 17 Pro Max man nuko yasigaye muri iyo bag man ikibazo cyareba ukuntu turamaho bose mbona akibyana reba amahoro bitamo warari yatanze umuci uri n'inshuti yanjye waheze ariko the next ni wowe nuko we mba ngira ngo nari nyine ufite n'imifungo twanayirukira hakubyukana muri icyo bitwaye se ntari bikabisa muri subizi se byangwe twumvikanye ko ugomba kunamo ibyangwe we don't worry nuko nyina niwe n'iki reka banze nitera amazi ndaje dero zose dushyira step by step no abuzi abajama bose dukorana job ko ndyoshye byadanje suzi ubu baragaye basaze ukamamagara ukanyereka utuntu tugiye dutandukanye nabwiraga ngiye mfite uwo yanjye diaspora gashoba warandishe ndangije ndabyira ati nahaze nzaba meze byo ahubwo kuri abajama banjye bazi ko ndyoshye nta nubwo ndi kubavugisha nihenduye walayi muzana babwire dushaka boro quelque part twicara abajimba temo man ibiceri amafaranga arahari bro ibintu birahari nyine nari nyine babona banande bakavuga ati kabisa bana bakavuga bati se yaturishije se my guy ngomba kubakanga bro reka nze mari nyine bataye muri boro zibiri icyo umuntu reka banze yitera akantu k'agafresheri turahita tuzimihada nta kibazo kabisa umuntu ashobora kuruhukaho gato kidogo Gisenyi nari makumbuye turatembera everything uruhuka tuze ngenda hari nari akazi nabaye mbrotsemo gake tu ni my G nari wasi kabisa
wish you know. Cause santima zanje ari overload. I wish you know. Cause you my way and I did oh, there's no way. Now go boom fire. You god damn it, bro. Masasu. Man. Man, you need it, bro. Man, you need it, bro. Man, ntugire ko ari iriya pizza yakuvuze ugakora ibintu plus you flashing man. Man, yeah, not even flashing bro. Oh man. Nanda we, kali kudunda, kali muziki we, nimbe na we nyamala kala dunda lesa. Nanda we, kali muziki we. Yemenewe nyine tu kwano se adakonja Chaze bro, amazi araryoshye. bazi ko urwo ruririmbo warukundaga kuva kera utarajya state mwa urwo ruririmbo warukundaga kuva kera utarajya state wallahi natwe wabaye mu boss ukaba seriye uracyari urumbara Joe! Nanda we, kali kudunda, kali muziki we, kali kubina nyamala kala dunda lesa. Nanda we, kali kubina, kali muziki we, nimbe na we nyamala kala dunda lesa. George! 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 Joe! ahubwo reka kukubyina buretse vai nanda we kali kubina kali muziki ikimana sema sasa wabaye kali kubina kali muziki Yobe bigaruka n'ubundi aragiye kubibona ko uzi kumasura aho uzi kugira kuko mara kuki utambwiye koko kugiye kuza ko akugerera usigaye bigiye ngo guhamagara mbere y'uko nza ese nkizi vibe nsanganye ese ubona ko ibintu atari embarrassment nk'uyu mushuti wawe ngo mumbabarire sorry ni kwa kundi nyine umuntu afite vibe mu rugo ari we ugiye kumasura kuko nyibizi ntabwo mwabinkorana reka njye kwisha mu cyumba nange ibi Nose de fresh yagenze gute babe
sinzi uburyo nabigusobanurira, byari umunaniro, byari iki. N'ubu ngubu ndaje mpita nitera amazi bitewe n'icyokere nari mfite, bitewe n'ukuntu hari hanze tuba tubayeho n'iki, akenshi tuba mu biboro bya winter, ubukonje n'iki. Rero hano muri Afurika umuntu arahagira kumva uruzuba, icyokere, at least wenda hano i Gisenyi ho nabonye climate yaho hari ukuntu changinga, byibuze basakazamo n'akantu k'ubukonje buke. Ariko Kigeli ho nari mfuye kabisa, nari mfuye, sinjye warose ngeze muri ibi bice byazanya biho n'iki. Mukuru sebe ndakubona urakeye. Nibyo sheri, ibi bisuko birashaje kabisa, nukuguhereza ukajya muri ahubwo we tuzanajyana shomwe. By the way, baba gusuke n'ibindi. Ese ibi ngibi nibyo wakunze cyangwa hari ibindi, hari utundi dusitire njya mbona tugezweho? Ntabwo nabisubiza kandi bivuye. Hari staff njya mbona abakobwa ba Miss Naomi bande bashyize ku mutwe. Gute ngira ibi bintu ufite sheri mu diaspora. Oh, anyway baby. Base iPhone yanjye irihe? Babe, don't worry everything. Ibintu byose biri mu murongo. Ahubwo reka musobanurire. Babe, actually, ukuntu ibintu bimeze, flight yo kuva USA kugera inaha ifata almost iminsi 2, biratinda cyane. So rero mugera hagati mu rugendo mukabanza kuruhukira ku kibuga cy'indege cyo muri Ethiopia, Addis Ababa, and then mukarya, barya bakarya, abakora ibyo bakora, guhaguruka, kwigorora, kugira gute, mukahamara like 2 hours n'iki n'ibindi, and then hari igihe banaguranya n'indege bagahindura. So unarebye nanga mu magarderobe n'ibiki, ibikapu byanjye byose byasigara Addis Ababa. Ariko babe, don't worry, calm down, sibyo? Nturakare shiri, nturakare. Ubu namaze kubwira inshuti zanjye kuri buzanira iPhone, namaze nabyisetize, ubu gute ngende bugende imbere inshuti zanjye nta iPhone mfite kandi babizi neza ko shirongera ari umudiyasipora. Ntabwo listen, don't worry, iPhone ntabwo ari ikibazo. Reka nkubwire, uyu munsi ejo hanyuma y'iminsi 3 cyangwa 4 already ibikapu birabyageze ku iposta, iPhone izabirimo. Nibitanaza nge I promise you, nta mashop acuruza iPhone ahari. Ngewe tuzagenda ishopi, amafaranga si ikibazo, ndagenda nkwatse. Nabo bashuti bayo bari gucomplaininga wenda bari gushidikanya ku bushobozi bwanjye, uzababwire baze dusengere, dushaka ahantu dusohokera, tujye ku mazi. Nari makumbe bemba barantunzanire bad vibes, umuntu yararushye n'iki. Ihangane, sibyo? Calm down, sibyo shiri? Oh yeah, don't worry, calm down baby. Oh yeah shiri, don't worry. I know ura-expect kandi urayishaka pe gusa babe, I promise you. None ifoto zajya wifoto 17 Pro Max uri kuyumva cyangwa ni nk'ijisho ry'uruhinja, irakamera ukavuga uti se iyi phone nuko ngiye wenda ntikomplika cyane ngo ngiye gushaka amafone ahenze n'icyo, ariko abakobwa ukunda gukora utuntu tw'ama content creation, ama snap n'iki. It's okay, wayikoresha ngiye nta kibazo kuba nakwitungira niraho ngato. Kera wese wabagahe. Don't worry shiri, don't worry kabisa. Now we are together babe, and don't worry. Pro Max. Ntugire ikibazo shiri, ntugire ikibazo. Very soon, hajya uyu munsi turi mu byo kwa Kangahera, ejo bundi namaze kuvugana nabo, twaradirinze ukuntu ibikapu bazabizana ku iposta. By the way, se nagushonje, tushaka ahantu tujya kurya. Ndabizi se hano Gisenyi ndanaheruka, ahubwo ko ari wowe uri bunjyana ahantu hose shiri. Ni hano muri iyi minsi hari gutwika. Ahantu hari gutwika? Ariko reka tubanze twitegure. Nta kibazo kabisa, ariko baby it's like nagukunda kurya sho, nzajya nkweza amafaranga urye show. Ni iki? Can you imagine ko ndi uzajya umpamagara na video call nyereka abashuti bawe mwasohotse n'iki muri gupari. Life ni short. Erega muri life is short babe. Listen, everything muzajya murya mu mugere muti sheri bill nanga. Oh yes. Don't worry sheri,
I'm here for you kitabuze nama erega buriya reka nkubwira akantu uzi ko iriya hanze niba tuvuga urugero wenda mukorera udufaranga ngo 5k angahe twebwe umuntu akorera ku masaha amadolari 100 angahe kurya amadolari 1000 ubwo ni nka miliyoni na 400 mu masaha angahe nko mu masaha 5 already umuntu aba amaze kuyabona hari n'igihe umuntu akora fresh nko mu masaha 3 akaba amaze kuyabona so rero iriya amafaranga arahari ahubwo inaha umuntu araza akayavunjisha ukabona bagwaye ibifaranga byinshi ku buryo umuntu atambuka basabiriza abaye still ukabona ntari gushira so rero be don't worry nzajya nkwereza $1000 musoke mugende mu paringe ushopinge ugira ute amafaranga nashira umbwire ibintu birahari shiri umva don't worry sibyo Yo, isa, yo. Boro hawe ni sawa. Boro wanzanye ni fresh cyane. Wapi, yari mutegereje ndi kuvuga subizi. Kigera ku kibuga cy'indege. Wait, don't worry. Nuko wanze kuza kukureba naye mfite Everything ahubwo se aya makilote namunagari boss. Aya makabutura imwe bigura ngari. 25. Yani nta nubwo bahenda bro. Uzi ko US ingiyi ibihagaze nk'amadolari 100 bro. Niyo make iyo niyo minimum hari niziba ziri muri mu madolari 200 300 angahe yani iyo ngiyo nta kibazo man niyo wafata ebyiri nta kibazo kabisa ahubwo se ntaribi nta kibazo kabisa utu dukepsu tugofero n'iki two abarangaye bro abari 18 ndabona usa nabi no ku mutwe ntaribe kabisa wafata imwe kagenda n'iki yo boro igiye gusa n'uyu mupira ngiye kabisa nawe ndayisa Boss dupackaging izo staff mbe ndeba aho ngaho ukuntu nakwishyura n'iki kati yanjye ko nayiseze ahantu ubwo harya ngo hano ngo hagiye kubara ngo byo kuzira kuri code kuri MTN ibiceri byanjye rero bitewe n'ukuntu bifite kuri banki reka nze ndebe ukuntu nakora transfer za Afrika kandi ko ziri kugorana konti yanjye yarasinziriye bimeze bite rero ikibazo ndi kubona biri busabe ko kijya kwikica
ubushize kandi nzi n'aha barabimbwiye ko hari igihe sometimes nyine iyo umuntu akiva hanze hari umuntu gukora amatransfer nyine biba bigorana n'iki. So boss bidupakije igihe tukazaza tukabitwara ejo tukanishyura hari ikibazo. Na nimugoroba byakunze aboro nabonye bagira serivisi nziza kabisa. Hano hari n'amasitaka mibagurira cya cyuki cyawe. Nta kibazo kabisa. Njya mbona ababebe bayakunze se. Nabyo turarebaho ntaribi rwose. Ahubwo dukwiye tw'ababebe tukuki kabisa. Ntase mano ndabona amasaha yagiye ahubwo uzajya umumingagura byonyine. bro, si ko hano haboro mbaheruka hari gare mani saa 2:07 2:00 wow, this is really nice bro. Ubundi muri uyu mwaka mu kwa kabiri bro, nibwo abantu bimutse abantu bose igihugu ngubu numvaga hashize nk'imyaka myinshi ibitoro biba ahantu iyo udahari nyine ubumva ibintu byose nyine byumva uko bitekereza. Rero za USA kubera ko izi modern markets ziba zarahageze kera n'iki umuntu aba yumva na hano Gisenyi harateye imbere kera, ariko nareba agasanga news bari kuvuga ngo iri soko ryaratinze n'iki. Saba uri kugereranya ari iwanyu iriya mu hanze usagereranya n'ahantu mu mahanga yawe haramwe murarenze maze mwe uko mwana atekereza kubaka isoko amezi 2 kuzura kuzi imyaka ariko yizi mu Rwanda. Ndayizi ndabyibuka batangira kubyubaka za 2007-8 gutyo. Rero bro ngereka hano haboro ndahibuka kera twazaga kuhakora ibyawe imyenda iki ugasanga hari abaji umuco wanjye wacuruzaga hari haboro yitwaga pazo yana yagiraga imyenda myiza n'abagisoji bose hano isomo kuri ya gisoji bro aracuruza haraje uzi ko utanyeretse shop ye wana uriya mujimu yiruka zamani abaji haracyari kare abaji baba barakoze business since. Karibu. Mvase maze shirariye. Ajyanye. Sinzirasanga cyane. Mvase. Ubona tubikwega kikugira kibiri mu kurusha atunga kubyanya. Shiri nyine karibu mvase. Wisanzure nta kibazo ahangarisha gusa bari muri mu mushuti nyine. Ikintu cyinka bombye na mbashaka ko mufite ubwoba na bose narabifashe. Sura y'iki. Joseph nsanga ryamye ariko noneho ngiye kumubyutsa niba mutegura nyine hanyuma n'abana batanga sinyara. Okay, nta kibazo harya iki cyo yanditse mu tuti hariya umuntu gutunganya n'undi w'umubyutse araza araje kwitegura. Okay, sawa nari none basi reka timiza ne tukikora icyo twigeze neza asara dusoma byaragiye byose. Josh umvaze ihute mani hano hari abantu bagushaka.
Sheri, thank you. Thank you so much. Wow. Ese Sheri banjye tekereje ute koko? Mana yanjye njye ndumiwe none uyu muteguro urankumye. Jesus Christ. Wow. This is really nice. Ibintu ni byiza. Ubwo se ibi bintu byose turabimara twebwe twenyine. Ahubwo reka tube dukata Sheri, reka tube make up. Baby, it's okay. Let's go. Shao kizana na Olive bwa mbere hanze kabisa nyine ariko ntihagararaho ariko nagize amahirwe umunsi nyine turamenyanye byanshimishije kukumenya byanyagaje mbese wifata ukuntu nyine ntatekerezaga ariko nyine bishatse kukubwira ko nyine byanshimishije nishimiye kuba nyine twamenyanye shanda bana nijoro ridufashe dusigaye no muri salo twenyine urumva ndakeka natwe twaje kuryama hasi hari mu cyumba kimwe turi burare nyine biratunguranye siko nabitekerezaga ntabwo nzi ko wagorana ku rwo rwego ubu ugiye kuguma muri salo nzi kuryama mu cyumba njyenyine niba ibitotsi ndi buryame none nta kibazo kuko yego kumva atari ariko ntacyo byari bitwaye tu urabona urara hano wenyine nawe ufite irungu nanjye muranda ufite irungu abandi bararyamye kandi nawe uri kubibona sibyo impamvu wenda nawe mubwiye gutya ni uko nabonaga of course uri umuntu usobanutse nyine numvaga nyine twaryama nta kibazo none sinsanzwe ryamana nawe ntabwo bisanzwe bisa nyine hari igihe umuntu reka wenda nyine ntabwo ndabishyira ku rwego uri kubitekerezaho ariko wowe waza tukagenda ni ukurarana ntabwo wenda reka ndi kuvuga kuryamana utabyumva ukumva ni ukugira ngo utarara muri salo wenyine kamubwire I think ari ubwa kabiri umbonyeho sibyo usanzwe uryama wenyine kandi ugasinzira bugake nawe nsanzwe ndyama jyenyine nkasinzira bugake so wajya kuryama nawe ndaryama mbonye nta kibazo nyine birumvikanye ariko nyine umuntu w'umugabo ungana nanjye rwose nabona ajya kuryama mu mashuka ngo urare mu ntebe wenyine ntacyo noneho wowe genda uryame hariya mu cyumba narara hano muri salo nta kibazo nta kibazo niba ari by'ubuzima ariko ushaka iki noneho ni iki kuzanye nanjye nyine kukubwira ijoro ryiza
byuka bwira warayite hano aha wageze ute si wowe waje urambwira ngo Njyewe ese ko nabonye nanze kuva ko abandi bamenye bazivuga ahubwo manzi ariwo watsinze igihe nigeze mubwira ngo uzurare hano kandi ndikwibutse neza wowe waje cyagiye nyuma usanga maze gusinzira ndi hariya mu ntebe naniyoroshe uhita umbwira ati ngo byuka uze turyamara mu cyumba ntabwo urara bitiyoroshe umeze gutya ntabwo naje rero cyane niba wamamagaye rwose igihe nigeze mubwira ibuka igihe naje bakubwira ni nanje kubwira ngo ijoro ryiza sinasubiyeyo ugeze wumva nongera kugaruka indi nshuro niwe wasubiyeyo ariko njye sinigeze nza kuguhamagara ngo uze urare hano njyewe musi waba wabyibagiwe gute wenda ubaye wanyweye navuga ati wenda ni amayoga n'iki ahubwo ngiye rwose pe bisa nkaho ari wowe wanyweye noneho ngize umusazi kandi ngiye ubwanjye waje urambyutsa nanjye gusinzira uranyinginga uravuga ati ntabwo urakomeza kurara mwiyimbeho ngiye ndyamye mu buriri uranyinginga nkavuga ati ese kubera ukuntu nabonye ubwa mbere wabyangaga numvaga ko usinzi ibyo urimo ndangije ndabyemera ndaza none rero utangiye nakubwiye ngo ngiye nahise ndarira nawe kugira ngo irinde nyine wabimbwiye mbere ariko uya ntabwo wowe imbeho ariko wambwiye ngo ngiye uri kubona ndi gutitira kuko nari njyamye niyo none se numva ko ngiriye muwe ndaza urumva njye numva ko ngiriye muwe nibwo nabyemeye unamfata akaboko wowe ubwawe uraza turafungura ngiye gufata akaboko ariko se ngugiriye muwe hande muwe handi nanjye nibyo ndi kwibaza ukuntu untengushye muri iki gitondo ugatangira kumbwira ngo amanzi unyumve mwumva iki nshaka kumenya ikintu cyatumye uza hano ikibazo ntabwo uri kubwira wa muntu we sanze hari icyo wankoreye reka nyine mubwire ukuntu we byagenze icyo kugukorera byagenze iki wowe twamaze kugera hano urumva ntabwo upfumbase gusa naje nyine nose ko nari ndyamye nyine hano ku ruhande nanjye mbyutse mbona ntabwo upfumbase ariko n'ubundi ntabwo ari umugambi njyana mfite kuko niba utari ufite byatewe n'iki kandi waje urambwira nze turyame twaryamye twasinziye nta kintu nakoze ipfa kuba ngewe nta kintu nagutwara ariko ngewe waje urambwira vayo ntabwo urarara mu mbeho wenyine ngo ngewe ntabwo uhariye ubwa mbere banza ninjye wagomba wari ugenewe kurara aha ngaha mbona utari burare mu ntebe uri umwana w'umukobwa ngewe nk'umuntu w'umugabo ngo ndare mu buriri ndabiguhariye ubonye bidahagije uraza urambwira uti nze ndaje none utangiye kunyihinduka kuki se unyihindutse mu gitondo niko kuri niko byagenze aba ni bande ndi kumva bari gutunga abo si bamwifatiwe isi byagenze gute bapfuye iki gitondo kuburyo abantu baburana ndene aka kagene ko ukuntu bankuye mu bitotsi kwera ni ukuri ibishiri bari ikintu babaye sungu ariko tugeze sanga pidi telefone yanjye telefone Geri ibyo nari kubwira sibyo wowe ni wowe jura mu magara ariko se urusaku urakomeza kumva ngaha byagenze bite habaye iki hano so uyu mushiti w'umusheri wawe umva nyine mubwire ukuntu bimeze rata mwagiye kuryama natwe turaza turaryama ntabwo ari umwana muto wo kumbaza ngo kuki ngo ndyamye hano ngo kandi twaje kuryama twenge nawe tuzanye tukaryama uretse banze ndangize tumaze kuryama mu gitondo nyiri no mu bitotsi numva ariko byutsa ngo ninde wakogesheje mwana nawe nese nshimye kuvuze ko atari umwana nese ni umwana nyine uyoboye yuko mwaraye hamwe cyangwa mutaraye hamwe ubisubije neza nyine icyo kibazo nabigusubiza ibyo ngibyo nakubajije ninde wakugejeje hano ahubwo se ubundi ubwo muri abantu twatandukanye aryamye mu ntebe ndaza ndyama hano ahubwo ukuntu byutse musanga aryamye hano nicyo kibazo ariko mani ngiye ndumva n'ibintu byatanje no se ubundi hari ibirenze kuba mwararanye ubundi ariko uri ibintu uri kuvuga urabyumva wowe nibe nawe wararanye na shiri wawe uyu ngenda muzi umuntu mbonye iminsi 2 nabwo biri aho ngaho ubwo urambwira ko ukumva ari ibintu biri aho ntacyo bitwaye ushaka kwigira nkaho uri kwereka inshuti ko twaje kuryama hano tutaganiye nta kintu twumvikanye nta kintu numvikanye nawe witonde
nose kumvikana bose ubundi mwe mwahise mukundana ijoro rimwe kubisiganira sibyo kuko n'ubundi nta kintu bari kutugezaho ntabwo uri umwana ku buryo nanjye nawe ntabwo hari ubifitemo kandi byamye umva guys umva se sasa yanjye kumva hano mwateje akavuyo bya atari umva sasa sheri barambwiye ngo ku iposita barampamagaye ngo bya biboro byaje bya bikapu nari natumije byari byasigaye Addis Abeba niba mwararanye niba mwagize mute ndi kumva impaka zabaye munyihanganire turaza kuza kubihanduringa ahubwo se turabihanduringa ryari n'ingaruka sibyo ushobora kumarayo like one day or two and then n'ingaruka tuzaza tuganire n'iki by the way tunarushaho kumenyana n'iki siko bimeze nose baby na ya iPhone yanjye nayo mu bintu byo kuza sinari nakubwiye ko byose byari byasigaye muri kapu byose bahimbye bambwiye ngo byose byaje kabisa singibi message bamaze kuyinyohereza so baby ubu ngubu ngiye kugenda kubifata kwiposta nimara nintinda ni nk'iminsi 2 nzahita ngaruka utangira urya amafoto n'iki isa na za staff zawe nzaze kuzanira amani ujye muri gupase mu yaje mu byuka ngo abantu bakuru ntabwo nzagira ntabwo byagorana Centro, la vie. Hello? Morning, Judy. Shambana kubuza ahubwo baraye mu biki ntari
bita koga za ngarama. umva none se aya ngaya araryoshye ubutaha rero tuzajya Gisenyi. umva Juda abamotari ni abahatari. barahatugeza amahoro. Ikibazo se barahamenya. turahabarangiza. Du wumvise? Centro, la vie.
ndi kureba Joseph garuka nakubonye garuka ngaho mbwira amureze vayo hano vayo nakubonye sawa sana roma wagwani kise mwana umva guturi hano sawa vuba si wambeshe ngo mu diaspora mwana gusa mu diaspora turamo famboro nganga ibigo bimaso nyine maramatike mu diaspora gute aba mu nzu z'ibibonde umuntu nawe nizeye yuko walahi sometimes nzajya nakabyibuze nkangira n'inshuti yawe byagenze mani yereka urabure nkubwize n'ukuri ubundi ibiboro byose wenda ndetse no kwivugisha bya ibiboro by'ibyongereza nabaga ndi kwigira n'ibiki ngo za wagwane n'ibiki uri umuji wanjye uri umugabo mugenzi wanjye sinagira ngo umutubure bite ubuzima bwarankurize kiriya gihe nzinaha mu by'ukuri sinarindi wo mu diaspora ngende imbobo y'inaha n'igisenyi narahabaye nuko twari twarimukiye i Kigali noneho njye na grand frere tubana kiriya cyana umaze iminsi ubona nyine turi kumwe na cyagiye twajyanye muri za pati n'ibiki ntangira kukinjirira ubundi umubebi urabizi ibyana bikunda ibiceri ndavuga iki cyana kugira ngo ngikumvenje reka ntitubure ko ndi mu diaspora arabizi abakobwa n'abadiaspora rwarambikanye noneho ndavuga nti ningira inshuti y'umuji igisenyi uzajya umfasha mu bigoro bigiye bitandukanye nkamwerurira nkamubwiza ukuri azanshishamo ijisho niko nawe kugutubura nkamubwira ngo ndi mu diaspora wahehe ndi mbobo y'ina wumva ukuntu byagenze kugira ngo nisange muri ibi bigori kiriya gihe mbasinyara mbabwira ngo house party ngo reka ngirangire ngo nibiki nabwo deja yari yanamaze no kurangira biriya bigori bya anniversaire twari twakoze kiriya gihe mu gitondo kubabwira ngo mucomoke kiriya gihe grand frere yarambwiye ngo agiye kuza kuko yari yambwiye ngo nze ngo mfate ngo apartment kubera ko yari agiye kwimurira akazi naha ari kumbwira ati ngo agiye gusoza contract muri iriya minsi twari turi kumwe turimo turasepera tugira dute kiriya gihe we yari akiri i Kigali akiri gusoza contract noneho agarutse kiriya gihe namaze kubabwira ngo mwiyevapore n'iki ngo ugiye gusubira i Kigali ngo ku iposita ngo hari ibiboro byanjye ngo nasize ngo Addis Abeba ngo bigiye kuza n'iki kiriya gihe grand frere yari agiye kuza yaranaje kiriya gihe ntabwo aribwo nahise nzamuka noneho ahageze inaha Gisenyi ampereza ibiceri hari ibiboro yantumye kumuzanira i Kigali ahantu rero nabereye injiji hari ikindi cyana nari ndi kwinjira i Kigali uriya mubebi bita Judy ndabizi ushobora no kumuzi kuri izina yawe ndamuzi rero kiriya cyana ndabyibuka nagiye KGL turigisi Judy wabonye ukuntu show yari show Bataze nishimye ko wakoze kandi shamva nawe wakoze kwitabira ubutumire bwanjye dutegese salama mota meze neza watujyanye ahantu tugiye bo sasa rero tugiye ku gisozi kuri kafe nangahe cya tanu wanyishiriye se mota ku gisozi cya tanu nawe uragenda wiki franga ufite wakushana n'ijana pe uziko nzi ko ari wowe uri bunyishirire turavugana mu gitondo nare biseri nta mafaranga ufite maze nzi ko bunyise wa muntu utari bunyishirire shaka turagenda n'amaguru tuve hano tugere ku gisozi n'amaguru sister ngwino witware we ntari ibindi kubona uno mu sister ngwino twigendere ntari ntabwo uri bunyishirire ntari ntabwo biseri yese Judy umuzi ibiki mwana mwitwarire ntari none se Judy umuzi ibiki mwana Judy uransize no mota ubuse wadutwaye twembi Judy no none se mota wanjye bamutwaye kuko nanjye wambabariye nta mafaranga afite ukanyibera ariko narabatwarira umuntu wo ayagenda abantu bigendera n'amaguru
genda hakiri kare ubwo wikerererwa abantu turanere impuhwe ari umukobwa wari umukobwa none se nuko byagenze kabisa shabana Lorenzo ikibazo ufite icyizere kidasanzwe bro nagiye mu kadege maze kugira ibiceri bigenda kunshana ndi kuvuga indege ubusanzwe mfite ukuntu nayikubaga ebane nkayirya ibiceri wagiye buretse mubaza ikibazo kimwe grand frère wawe ukimara kubyara amafaranga ye yose maze kumiragura kiriya cyana wagereshije sho bro grand frère ubu ngubu nta nubwo azi n'irengero ryanjye none ubwo wamba mfite nuko turi mu mujyi umwe kuba ari Gisenyi nanjye nkaba ndi Gisenyi mba mvuga none nsigaye nzunguza n'ibiraha mba mvuga umunsi tuzabisikana nko muri iriya soko ndimo ndazunguza ibiraha bizagenda bite ubundi ukuntu byagenze nkiza hano Gisenyi ebane mbona ibiceri binshiranye nsigaranye itike gusa nayo ni umujyi wari wayingurije naramanutse ngeze hano mbanza kujya ku mazi ngo nitekerezeho n'iki kubw'amahirwe uriya muviyo ujya ukora ibintu by'amakontenti nawe ku ntuza kuri za YouTube n'iki bita papa uryohe nawe hari ukuntu nyine urabizi hari ukuntu w'icyamamare urasiwe mwahuriye ko noro umwese ubu bwesikoro bwanjye mana yanjye nyine uriya muviyo nawe twahuriye kuri izi mbuga to hari ukuntu bitewe n'ukuntu umuntu yagiye yitabiraga n'ibintu by'ibitaramo uriya muviyo nyine ni umuntu mwiza byatara araganira n'iki rero twageze gutya duhuriye Gisenyi kubw'amahirwe mpita mufatira namutekerereza ibibazo byanjye ndayimubwira angira inama yani ndabyibuka icyo gihe ariko umuhungu wawe urantengushye gute se papa buryo oranje koko ubu umbwire bimwe ngo by'amasugi ngo nizo ngo amasugi ngo niyanywa oranje ibibazo bindemereye umutima wanjye ubu ngubu urenda no guturika niba ngiye mba ndi kunywa nta kugira ibibazo uri umwana ungana gutyo koko nta nubwo mba ndi no kubitekereza uzagira ibingana iki gihe uzaba ungana nkanjye papa buryo ariko ahubwo se ko n'ubu ngubu numva ngiye nko gusa umva rero wivunika cyararangiye nubese ko nkubaze umusore wanjye icyo umukeneyeho ntukibona abyishe kera watangiye kurya ibyawe kwiyarurira kandi ubundi ari ibyawe uzarurirwa mu gihe kizaza ngaho mbwira ibyo bintu wakoze nawe papa buryohe rega mwebwe muri n'abantu bakuru cyane muba mufite n'ubunararibonye urubyiruko rw'iyi minsi twamaze kuraruza imico yo hanze nk'ibi rero mani papa buryohe we yambereye imfura aganira ngira inama z'ubuzima n'iki byo byose nakubwiye arangije ampereza igishoro arambwira ati Joseph reba uri umuntu mukuru ibyo bintu by'ubugoryi ujya wigira by'ubwesikoro n'iki aya mafaranga ndayaguhaye shakamo umushinga ukora uyiteze imbere uzanashaka amafaranga ya grand frère wawe yamusubiza ko kuza hano nkafata akazu nkatangira gukora ibiboro by'ibiraha urumva ngubu nsigaye mbizunguza ni ahubwo se kagenda bakwereka neza ko ndi kubona nanjye ubwanjye nari kureba neza se ko wishimye uburyo wabaye iki wamubona yishimisha indese diaspora reba neza nawe ubwawe uramubona iki isura ni Joseph basi niba murenzi neza gutya ntabwo ari Joseph ni diaspora aho kugenda akabigwaho ujya kugikubita muri bwa ruti sha uyu waretse guseka bande yambe sirera ngo ni Joseph urapfuye